waruzi ko ubu ngubu ahantu isi igeze bitakiri ngombwa ngo nimba ukeneye kuba wareba filime cyangwa se agasobanuye ngo ujye ku mu DJ. Ushobora kwibaza ngo bisaba iki? Bisaba ibi bintu ngiye kukubwira. Uzasabwa ikintu cy'ingenzi aricyo internet cyangwa se wifi, kimwe muri ibyo ngibyo, cyangwa se data zisanzwe z'amaservice nka MTN cyangwa se Airtel cyangwa se Vodacom cyangwa se indi yose waba ukoresha. Ikindi kintu usabwa, urasabwa browser nka Chrome cyangwa se Google Safari cyangwa se Firefox cyangwa se Microsoft Edge. Browser yose waba ufite aho ngaho ishobora kuba yakora ibi bintu ngiye kubereka aha ngaha. So rero WhatsApp, YouTube, it's your boy Mutesa Tech Link. Iyi video nabuzaniye uyu munsi nibigisha uburyo ushobora kuba wareba filime zisobanuye kandi ku buntu, ukaba wanazidownloadinga, ukaba waziha abandi bantu cyangwa se ukaba wazimaza icyo ushaka, ushobora kuba wazireba, ushobora kuba wazisharinga abandi bantu, icyo wumva ushaka cyo cyose. Mbibutsa ko ushaka gutunga website ni ibintu byoroshye cyane. Urabona nk'ingiyi ni website ya Mutesa Tech Link. Ushobora kuba wayisura ukareba ukuntu imeze, wayikunda nawe ukaba watubwira, twagufasha kubaka website yawe kandi ku giciro gito cyane. Amafaranga yawe yose waba ufite, ntabwo kugira ngo twige tugukore website bisaba ngo wishyure amafaranga amamiliyoni n'amamiliyoni, ni amafaranga make cyane. So rero tudatinze, reka tuhite dutangira na website ya mbere. Website ya mbere ni iyi ngiyi. Uraza hano hejuru nk'uko nabibabwira muri zino browser zacu, uhite wandikamo Agasobanuye live. Iyi ni website ya mbere. So urabona ko hano hariho filime nyinshi cyane, hagiye hariho n'abasobanuzi bazisobanuye. Urebye ahangaha uhita ubonaho izina ry'umusobanuzi wasobanuye iyo filime. Urabona iyi ngiyi ni Rocky, imaze amezi 2 no movie. Iyi ngiyi ubona ni Dirani. Iyi filime rero kuba wayidownloadinga ntabwo ari ibintu bigoye. Wowe uraza ahangaha urebemo filime ushaka kuba wareba, uyirebe. Dore nk'iyi ngiyi ni Pushpa Part 2. Ushobora kuba wahita uyidownloadinga. Urabona imaze amasaha 16 yaprodinzwe kuri no website. Noneho iyi website igira icyo twiga toggle button, iyi ngiyi ya hano hejuru. Iyi ngiyi ikintu rero idufasha kuba twachanginga the background cyangwa se theme ya iyi browser turi kureba aha ngaha. Ushobora kuba wayikandaho ikahita iba white nimba ukunda ibintu biburiya nk'ibi ngibi, ariko ngiye ko nkunda black, niyo mpamvu igomba guhora ari umukara gutya. So rero aha ngaha kudownloading ukuntu bigenda, uraza wenda ushaka ino suite name, uraza hano uyikandeho. Tegereze numara kuyikandaho, mbibutsa ko nawe uramutse ushatse kuba watunga website imeze nk'iyi ngiyi uri kubona aha ngaha ndi kukwereka, ushobora kuba wambwira, ushobora kuba nabigufashamo nawe ukaba watunga website uko yaba imeze kose. Ishobora kuba ari blog website, e-commerce website, cyangwa se event website, cyangwa se n'ubundi bwoko bwo aribwo bwose waba ushaka bwa website, dushobora kuba twagufasha mu kuba wayubaka. So rero filime yacu reka mbereke uburyo dushobora kuba twayidownloadingamo. Urabona aha ngaha iyo ukanze kuri show more bahita bakwereka ama episode. Noneho wowe uhita ukanda kuri episode ushaka. Reka tubwite wenda dushaka iyi episode ya mbere. Urabona hano bahita baguheza download. Ubwo bishaka uhita ukanda hano kuri download, filime ikahita ijya kuri storage ya telefone yawe. Noneho indi website ushobora kuba wakuraho filime, iyi ngiyi yitwa gutya, yitwa Agasobanuye box. Dore ni iyi ngiyi ya mbere, signbeta.com.
urabona nayo ifite interface nziza cyane. urabona naho hariho amafilime menshi cyane bitewe na filime ushaka. Ushobora kuba uzi filime urimo uje hano kurebaho, uhita uza hano hejuru kuri search ukandikamo izina ryayo ukaba wayireba. urabona aha ngaha hariho amafilime menshi cyane, menshi kandi aya yose arasobanuye. So rero n'aha ngaha iyo ushaka kuyidownloadinga ukuntu ubigenza, wenda reka tuvuge ko nshaka kudownloadinga ino red one, uyikandaho. Izi ngizi ni ads, dukanda kuri back close, twongere tuyikandeho. urabona aha ngaha uhita ubona resolution zigiye zitandukanye. urabona CD, HD na OS. aha ngaha ushobora kuba wahitamo iyo ushaka kuba waplayingamo iyo movie cyangwa se iyo wayirebamo. nimba mise nkanda aha ngaha handitse kuri watch and download kuri HD, bahita banzanira ahantu hameze uku nguku hano hejuru. aha ngaha ubona imeze nk'ikuyiplayinga. noneho ngewe ikintu ndi bukore, ndeta nkanda kuri tuno tudomo turi aha ngaha tugeze kuri 4. iyo ukanze kuri turiya tudomo rero, iyo dukanzeho bahita baguhereza hano ngaha hari download, ku buryo ushobora kuba wayidownloadinga nayo ukaba wayishyira kuri storage ya telefone yawe cyangwa se ya mashini yawe. ariko gusa ino signbat ntabwo ikunda kugaragara cyane ku bintu by'amamashine. kuri phone cyane cyane niho ikunda kugaragara, kuri mashini hari igihe uyisearchinga ntube wayibona. So indi website rero ni iyi ngiyi yitwa gutya, oshaku. Oshaku Films nayo ni website ushobora gusangaho filime z'agasobanuye kandi nyinshi kandi nziza cyane. muri iyi minsi akaba ari nayo abantu benshi barimo barakuraho amafilime, abadiskibana n'abandi bantu benshi cyane. mbibutsa ko nawe uramutse ushaka website nk'iyi ngiyi ushobora kuba wanyandikira cyangwa se ukandika muri comment, maze tukaba twavugana nawe ukaba watunga website imeze nk'iyi ngiyi. So ndabona iri gutinda kuza. gutinda. Okay, yaje. mbibutsa ko izi website zose ndi kugenda mbereka kudownloadinga cyangwa se kuba warebaho filime ni ubuntu, nta mafaranga bisabwa. hari website nyinshi hano mu Rwanda zifiteho amafilime, ariko impamvu izo zindi ntagiye nzibereka ni ukubera ko nzi ko zisaba kugura amabonema cyangwa se kugira amafaranga wishyura kugira ngo ube wa downloading. niyo mpamvu nabahitiyemo izi ngizi nyine ndi kubereka aha ngaha, kuko nzi neza ko 100% ushobora kuba wakuraho filime ku buntu. kandi mbibutsa ko ubaye uri nko mu diskibana ukeneye kuzajya umenya ahantu uzajya ukura amakuru y'amafilime, ushobora kunyandikira nanone nkaba nagushyira ahantu ku buryo filime yose isohotse uzajya uhita umenya ngo iyi filime yasohotse, yasobanuwe n'uyu muntu, utiriwe utegereza kuriya mutegereza ngo ibyumweru cyangwa se iminsi ingahe. wanyandikira nabigufashamo. oshaku sinzi ukuntu bimeze, ishobora kuba yagiye down. Okay, yaje. dore ngiyi urabona hariho Squid Game, Pushpa n'izindi filime nyinshi cyane. urabona Squid Game imazeho iyi ngiyi imazeho munsi, iyi ngiyi imazeho amasaha 5 bayaploadinzeho hano. ushobora kuba wayidownloading, kandi mbibutsa ko ushobora kuba nagufasha mu kuba wakorera monetization kuri website yawe, nabyo turabikora.
ushobora kuba watwegera nabyo twabigufashamo. Urabona ko nk'iyi website ya 𝗏𝗃 kugira ngo ushobore kuba wasangaho ad nk'iyi ngiyi uri kubona ahangaha hano ngaha hejuru, biba bivuze ko ino website ishobora kuba yakorera amafaranga ibinyujije kuri zino ad urimo urabona. For example nk'iyi ngiyi, iyi ni ad, noneho n'iyi ngiyi muri kubona hano hasi handitse Showmax, iyi nayo ni ad. So rero abantu batabizi ko website zishobora kuba zakinjiza amafaranga mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Urabona hano kuri 𝗏𝗃 naho hariho filime nyinshi zigiye zitandukanye, ushobora kuba wadownloadinga iyo ushaka. Wenda reka tuvuge ngo wenda nshaka iyi ngiyi ya Karasira cyangwa se God Must Be Crazy, wenda niyo nshaka kudownloadinga. Izi ni ads, ukanda hano hejuru ukayiclosinga. Noneho iyi ngiyi yo kugira ngo udownloadinge, urabona hano hari ahanditse watch full movie. Iyo ukanze handitse watch full movie uyirebera online. Ariko se iyo ushaka kuba wayidownloadinga ubigenza gute? Iyo ushaka kuyidownloadinga uhita ukanda hano kuri download button, ihita ikujyana ku hantu iyo filime storinze, ukaba wahita uyidownloadinga. Hano ngaho ushobora kuba wakomentingaho cyangwa se ukaba wasaba filime bakazayiguha. Wandika ahangaha izina ryawe ushaka hano hejuru, hano munsi ugahita wandikamo message wabageneye. Urabona ahangaha hariho comment nyinshi cyane. Ahangaha niho abantu basabira amafilime, ahangaha kuri no website bakahita bazaploadingaho nyine. So rero website njye nabateguriye ku ruhande rwanjye zari izo ngizo. Uba yari iyindi nyunganizi ukeneye kuri izi website cyangwa se hari ikindi kintu wifuza ko twagukoraho kuri no YouTube ya Mutesa Tech Link, watwandikira twabigufashamo nta kibazo. So ciao, make sure ko wakoze subscribe kugira ngo ujye ukomeza ubone ibintu bishyashya bigiye bitandukanye. Naho muri video ikurikira, hasta la vista. Lights flash around me,